bimeze neza kubera ko mba mbona nyine mu rugo bamukunze nta kibazo na kimwe nari bwahure nacyo. Oya nyine birumvikana mama yamukunda ko nyine nta muntu wanga umwuzukuru na papa we ntiyamwanga ariko nyine ikintu nshaka kubaza tantine waramukunda Fabiola ya wanamukunze nta kibazo kirimo nyine buretse twatuntu twiwe ariko ahandi nta kibazo. nyamara no kwitonda wenda ntabwo ari amagambo urabizi sinkunda amagambo sinkunda n'umuntu uzansubirishamo gusuramo ibyo wavuze ariko ibi bintu ngiye kukubwira pe nabisubiramo isaha iyo ari yo yose umuntu ari we wose nabisubiramo kubwo kuvuga ati uri umuvandimwe wanjye tutitaye ku byabaye tutitaye ku magambo tutitaye wenda ko tutonse ibere rimwe ariko njye nakuze nzi ko uri umuvandimwe wanjye nawe wakuze uzi ko ndi umuvandimwe wawe nta rero nta kibi cyangwa se nta mwanzi wagutera turutse iwanjye nta n'ikibi nakumenya ngo mbure kukikubwira. Kuri kunera ubwoba isi reka nkubwire reka ubwana kura mu mutwe ndakwinginze kura mu mutwe urambwiye ngo Fabiola ngo usibye ngo twatuntu twe ngo umwana agira utenga aramukunda Fabiola ntabwo gukundira umwana Fabiola ntabwo gukundira umwana nta nubwo yifuza yuko umwana wawe yakura. Kushira nyine ndabizi narumva Fabiola agize ibibazo byinshi tureke ibibazo ibyo by'umwana we n'ibibazo byinshi ntabwo ariko umwana wawe yaba victim y'ibibazo bye cyangwa ibibazo mwamufitanye nawe uri kumva urana umuziranenge urana ntazi ikibi ntazi icyiza ni umumarayika ndakubwiza ukuri noneho n'ikimenyimenyi Fabiola arashaka kwica umwana wawe. isi nari mbizi ko nimbikubwira uratangira bwa butesiga ariko ntabwo sheri uzakura ryari ntabwo butesi bijya buzamo none se nyine uzakura ryari ushobora none se ngewe usibye okay nanjye vuga ngo ubundi mfiki na Fabiola kirahari pe ko nitwumvikana ariko se mfiki n'umwana wawe ku buryo naza kukubwira ngo nifuriza yuko yapfa mubwira ngo abantu bafite gahunda kumwica. Reka nkubwire isi mperutse kuza hano nari nje kureba papa wawe urukumva ngiye urabizi ko mani ifite ibibazo bya mama nkiri kumukurikirana ariko rugamba ndiho nari nje kureba papa wawe kubw'amahirwe menyereye yuko ntajya ndenga kuri uyu muryango nabaye nkigera kuri iyi gate sinabona wa muzamu wanjye sinzana yari yagiye ariko mbona hirya muri jaride hari abantu bari kuganira noneho ngewe ngenda ndi kubagana ngo mbabaza ati wenda ko mwambujije kwinjira mu nzu yanyu ntabwo nari kwinjira mu nzu yanyu kukivuga bakubuje ngende bambujije ntabwo burimo uvuga ati sinakwinjira mu nzu y'abandi utagira n'ikibura nkakibazwa ngenda komeza njya hirya ngo ndebe abantu bahagaze babwire ko nshaka ndi ugema mbaza ngo byagenze gute nabaye ngitera intambwe numva umuntu ari kuvuga ati ngo yango gute umwana ngakunanira ngo wica abantu bakuru numvishemo ibintu byo kwica ntega amatwi ndavuga ati okay kanumva ibintu bikora numva ijwi ni rya Fabiola ariko ndebye neza nkajya mbona n'ikanzu ye ndayizi namurebye neza pe ngo duhuze amaso kuko we yarahagaze hirya uwo bari kuvugana nawe sinamubonye mu maso namubonye gutya nyine yari yaniye gutya umugongo ariko Fabiola sinamuyoberwa n'imyenda ye ndayizi ariko umubwira ati mu ngenda ashaka ko kuwa gatatu saa 11 ngo uriya mwana agomba kuba arapfuye. Bonse bensa y'umusara murabona noneho ko iribagiza zaniye amakuru meza isimbi yo kuba yamuburira ngo nazongere kuba yasiga umwana we hari amwarura rugo kwa Rugema kubera ko yamanje kuba yamubaza nimba uri mwana kwa Rugema bamwishimira nimba Fabiola amwishimira rero isimbi yamubwiye ngo abona bamwishimiye nta kibazo ariko twebwe twamaze kuba twamenya amakuru neza ko Fabiola ashaka kuba yakicisha uriya mwana rero niyo makuru iribagiza yarazaniye no mwana w'umukobwa isimbi ngo azajya agendana umwana we nazongere kuba yamusiga yuko twamaze kumenya ko ndi kuwa gatatu saa 11 ngo uriya mwana wa isimbi azarara apfuye se bizagenda bite rero nimba tubashiye kuba twajyana kuri no munota tukiri kumwe nkora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe nurangiza ujye hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo frames za musaraba nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kugenda tubana ibintu bimeze neza ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bigiye kuba byaranga film yacu inzu ya musaraba episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi wowe ukurikije uburyo uri
kugenda ubonamo ino filimi urabona ibintu biraza kuba byagana hehe ukurikije uburyo Rugema ameze muri ino minsi n'uburyo afite ikibazo yatangiye kuba yatangira kuba yatekereza uburyo mama Iribagiza ahantu yaba ari atangiye kuba yakeka ko ari ba kamarade bamutwaye se Rugema mubona araza kuba yakora iki kandi tubize neza ko kamarade na Emile aribo bashimusa uriya mubyeyi mama Iribagiza kugira ngo babashe kuba bamuha umuti abashe kuba yakibuka buri kimwe kandi ni byinshi cyane bikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'umusaraba turagenda turebera akantu kamwe ku kandi babikomeje kugenda biranga ubu twamaze kubona ko uno mwana w'umukobwa Iribagiza atangiye kuba yavumburwa ko yaba atwite se iriya nda yaba ari iki iyande se yaba ari cyose waba waramuteye inda byose turaza kubirebera hamwe wowe icyo usabwa no gukanda subscribe kuri ino channel warangiza ugatangamo n'ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo iyi filimi yuko bari ibintu byiza cyane babiri kugenda biranga bari ibintu byinshi cyane dukwiye kuba twagenda turebera hamwe babikomeje kugenda biranga ino filimi yacu Inzira y'umusaraba episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi mumaze kuba mwakumva ibintu byinshi bimaze kuba byaranga episode yacu Inzira y'umusaraba imaze kuba yarangira aho Fabiora atishimiye uriya mwana aho yamaze kuba yabwira Rugema ati uyu mwana wa Isimbi tugomba kuba twamukura mu nzira yuko iyo mubonye mbona uburyo yavutse asa nka Cyusa nkahita mubonamo Cyusa bitangira kuba nagira ubwoba yuko uriya yaba ari Cyusa w'ahazaza yuko Cyusa ibintu yankoreye ndimo ndabyibuka neza Cyusa yankoreye ibintu bitari byiza uriya mwana we ntago agomba kuba yabaho ngomba kuba namwica akava hano kuri ino si kugira ngo atazakura akaba nka Cyusa urumva ko rero Fabiora atangiye kuba yakanga runo ruhinja rwa Isimbi mu buryo bukomeye cyane ku buryo atangiye kuba yarwangisha na Rugema ariko Rugema mwamaze kuba mwabona ko ibi bintu atabyumva arimo aramubwira ati njyewe ntago nakica umwana ni umwuzukuru wanjye nta kintu namuziza uwo mwana ni umuziranenge uri kumva ko Rugema we yatangiye kuba yamenya agaciro k'umuntu ni Imana iri kubasha kuba yamukoreraho ikamuza kuba yakica uriya muziranenge ariko mumaze kuba mwabibona ko Fabiora ari umukome mubi cyane kubera ko ashaka kuba yakica umwana w'umuziranenge mwamaze kubona ko rero n'umwicanyi yari yabanje kwanga kuba ko kano kazi kuba yagakora kubera ko yabagiye kuba yakica umwana w'umuziranenge ariko byaje kurangira kubera uburyo amafaranga ari mabi byaje kurangira uriya mwicanyi Fabiora yari yatumyeho uzajya kuba yakica kariya kana byaje kurangira yemeye rero amasaha bemeranyije mwamaze kuba mwabibona ko uno mukobwa Iribagiza yamaze kuba yayumva ko ari kuwa gatatu nimugoroba uriya mwana wa Isimbi agomba kuba yapfa kubera ko ngo Isimbi hari ahantu akunda kuba yagiye kuri uwo wa gatatu kandi ntago agenda n'umwana azamusigira Fabiora rero Fabiora ngo ashaka kuba yakoresha amayeri menshi ashoboka kugira ngo azabashe kuba yahitana uriya mwana atarakura ngo amere nka Cyusa ngo kubera ko yamaze kubona ko ibintu Cyusa yamukoreye atari ibintu byiza cyane ngo Cyusa aramwanga kugeza n'ubwo ashobora kuba yakica n'uruhinja yaba yarabyaye ngo kubera ko Cyusa aragoye kuba yamwica rero ari kumwicanyi yari yatumyeho yararimo amubwira ati wowe ugomba kuba wagenda tukaba twakica uriya Cyusa mbere yo kuba twakica uyu mwana we urumva ko rero filimi yacu Inzira y'umusaraba ikomeje kuba yaryoha dukurikije ibintu biri kugenda bizamo wowe urabona amaherezo araza kuba yaba yahi rero ujyaho hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda uyibonamo niba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo turebe ko kuri uno munota tuba turi kumwe n'abantu babashije kuba bagenda badukurikira kuri ino nshuro rero ni ibyishimo gusa kuri ino filimi yacu Inzira y'umusaraba aho mwamaze kuba mwatangira kuba mwabona ko uriya mukobwa Iribagiza atwite kandi inda ntago muramenya nyirayo kubera ko mutangiye kuba mwakeka ko ari Cyusa abantu benshi kuba Iribagiza yaba atwite yaba yaratewe inda na Cyusa rero byose ndaza kuba nabibabwira ndaza kuba nabibavira imuzi n'imuzingo ndaza kuba nabibagezaho wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe ugatanga n'ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo ino filimi kandi nimba wizera ko Imana ikora ibitangaza igahindura ibintu ruriya ruhinja rwa Isimbi ntiruzapfe jya hasi muri comment wandikemo amena yuko ni ibintu byiza cyane kuba Cyusa nubwo yabashe kuba yatera inda akabanza kuba yayihakana ariko kuri ino nshuro bamaze kuba bapimisha ADN babasha kuba babona ko uriya mwana ari uwe none ikigaragara ni uko Cyusa yamaze kuba yatera inda uriya mwana w'umukobwa Iribagiza se nawe araza kuba yamwihakana cyangwa bazabasha kuba babyara uriya mwana bamurere rero jyaho hasi muri comment ubashe kuba wabitubwira uburyo uri kugenda uyibonamo yuko ni ibintu byiza cyane bikomeje kugenda bigaragara hano muri ino filimi yacu Inzira y'umusaraba ibya Fabiora we byatangiye kuba byamubaho nabi kubera ko Fabiora ntago yishimiye uriya mwana wa Isimbi nta na gato amwishimiye niyo mpamvu ashaka kuba yamwicisha ariko
mwamaze kubona ko iribagiza noneho yirengagije ibintu byose bacanyemo na Isimbi, akabasha kuba yaza akavuga ati Isimbi wenda bizi nubwo tutavukana mu by'amaraso ariko twarakuranye twarezwe n'ababyeyi bamwe, rero Isimbi ugomba kuba wakitonda, ugomba kuba wakitondera uriya muryango urimo, yuko ntago bakwishimiye, ntago bishimiye umwana wawe, yuko mwamaze kubona ko Fabiora ibye we ari ukuba yahekura Isimbi akabasha kuba yabura umwana. Rero Fabiora we icyo yitwaza nuko avuga ati njyewe nanjye umwana nari ngiye kuba nabyarana na Rukema ubu yagiye hehe, ubu sinamwibagiwe ngo wowe kubera iki uriya wa Isimbi we ngo ashobora kuba yabaho kandi nanjye uwanjye naramubuze. Uri kumva ko Fabiora afite agahinda n'umujinya kuba yarabuze umwana we, akaba ashaka kuba yakihimura kuri Isimbi ngo nawe abashe kuba yabura umwana we, abashe kuba yatuza. Se mubona ibintu biraza kuba byagenda gute ukurikije uburyo uri kugenda ubonamo ino film yacu Inzira y'umusaraba episode igiye kuba yakurikiraho? Rero jya hasi muri comment utangemo ibitekerezo wifuza ko biraza kuba byaza muri ino film Inzira y'umusaraba, ibyo ubona bikwiye kuba byagarukamo, yuko tubasha kuba twabisoma tukabasha kuba twabibasohoreza. Kandi nimba hari umuntu ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe arikandeho, narangiza ajya hasi muri comment ashyiremo ibitekerezo bye by'uburyo aba ari kugenda abonamo film Inzira y'umusaraba, yuko ni byinshi cyane dukomeza kugenda turebera hamwe. Turaza kuba twahusubira muri episode iraza kuba yakurikira iyi ngiyi. Ciao ciao naho ubutaha.